turajya kuri staff technique. Aha. The technical staff competence. So jali. Turasubira kuri cya kintu cy'ikibazo watubajijeho kare kivuga giti. Ariko se koko kaba abantu bazanye fitire yabo cyangwa ikipe yabo ya kabiri twebwe twareba tugasanga nta rutahizamu ku isi dusigaje wenda tutagomba gushaka kuko nako abo dufite nabo ngabo ntacyo dusigaje yo ku mukino wo mu Rwanda ku mukino wabereye kitende mu manota 6 u Rwanda rukuye 0 kuko ari ibintu bibiri dusanzwe tubona ku batoza hanze aha ku isi yose dusanzwe tubaza ikintu cya mbere cyo muri position y'umutoza nka Oregon Sosha uwo wiyo kipira kurenza ufite abakinnyi beza wananiwe kubarinya zikaba imbaraga nye z'umutoza cyangwa nawe tubona bya mucanze ariko kuri kaliti inzu yuzuye cyangwa tukagera gutya tukavuga duti ariko akakanya uyu mutoza wa shife dakoze gute kugira ngo ayikarifi burayi nta muntu tuzimo how come kipe nka Leicester City itesha abantu umutwe n'aba bakinnyi ifite voilà ni gute espoir igaragara mu makipe atatu ya mbere cyangwa ni muri champion hari muri Lyon Sport ikaba ya munani kiyovu nayo tubona mukura nayo tubona warunguruka ku bakinnyi babo kavuga kuti nta numwe nagura mu miliyoni so ni ibintu bibiri hano sasa kuri technical staff competence yacu hano kuri plateau kuri no meza akaboko kumutoza iyi coaching staff yacu ariko ifite n'uduki urabyumva twayireba koko kavuga kuti urwanda rw'iminimije rwikosoye rwashakije ni staff nyayo yabuza amaherema nyayo ariko ibyo batoza n'ibyo baselectiona n'ibyo bakora twese turimo kubibona yuko wabateza imbaraga z'abakinnyi nka batatu ku myanya tubura ikibazo iki niki cyakemuka ngiye nagusubiza mu buryo nagusubiza mu buryo nanye nsubirizeho hamwe uze kugishyiramo mukaye nabajije sidiki ikibazo cyoroshye berenge iyo kinakomeye arakoze cyane macati ikipe y'u Rwanda yari hari yari selectione 23 ubambitse umutuku n'umukara wa Uganda cyangwa umweru iya Uganda ukayambika ibara ry'u Rwanda cyangwa se fata mico aze gutoza abantu bo mu Rwanda na staff technique ye ufate staff technique aje gutoza Uganda mashami yatsinda mico cyesubiza bari ko horye musohereza icyo kintu ngo she gusubiza yewe ndahera ku cya David yibashishe nabwo ndi bwibagirwe aka kanya ikiganiro twakoreye aha ngaha ni muri iki cyumweru ndakeka kwa gatatu cyangwa kwa gatanu twanzuye aha ngaha tuvuga tuti selection y'umutoza haba mbere ya match no muri match hagati twayi questioninga nyirango nicyo twatwumvise kuko ibyo twabonye mu mehamagarere mu biki byose no mukanya jare ki aduhaye mukoro atubwira ati subu ngubu ibi ngibi nibyo twaye dukwiye par rapport ibyo dufite ndakeka mu myanzuro uradufasha sudiki igaragaye nuko harimo decision zigaragara ko hari byiza ko ari gukora kurusha irenze kuri ngiye rero subiza David navuga ko na technical staff yacu hejuru yuko wakoze kujyanisha zino teme ebyiri abapro ugahita ukurikizaho technical staff wakoze iyo ndeba tavuga ko nivo y'abapro bacu ntabwo ari nivo ya yandi nanone yagomye kuba iduha umusaruro twe dukeneye cyane ariko nanone na nivo ya technical staff dufite par rapport yabo dufite nayo ntabwo ikwiye n'umusaruro n'imibare irabyerekana so iyi technical staff rero ngewe ni technical staff par rapport ibyo ndi kureba n'umusaruro nabumbona hari byinshi bagombye gukora kurusha kuduha kurusha so no tugahita twinjira muri cya kintu kivuga giti ariko ni ukubera iki batoranywa nande n'umutozo bahisemo cyangwa bari muri position ikora imirimo yabo mu buryo bafite ijisho rishinzwe amavubi gusa nureba ibidukikije ijambo rimwe utanavunitse aho ngaho ngenda agaruka kuri ya teme watangiriye ya mbere directorate yacu urimo urabibona football directorate kuko yaba ari bwana Sosten umutoza tuzi afite club abarizwamo
ubu ni umutoza wa Etincelles yaba ari igirotoma hari ahantu yirirwa muri AS Kigali ariho imirimo y'ibanzire yaba ari kirasa twese turabiza aho ari ubu ngubu noneho icyo gihe tukavuga duti unakurikiranye neza mu buzima busanzwe bwa ekipe nasionali bwa buri munsi uraza gusanga uretse umutoza nka mashami wenyine ushobora kuba ari kumwe na musaza ndi mabombe nibo bashobora kugira ijisho riri netre kuko shampiyona wenda bayireba buri munsi ngo ntagiruze kumbwira yuko shampiyona nitangira sustain ijisho ryereza bari menya neza numero 6 mwiza muri mukuru ko arimo gukina no azamubona bahuye urabyumva So ibi bintu rero urabireba ukibaza icyo kintu nabandi bazi kutwunganira gatoya muri zo message sidiki turasiga umwanya wo kuzisoma the technical staff competence why hamanota ngahe vis-a-vis yabo bafite mu ntoki kuko nabo wenda bashobora kuba badafite ibyuzuye environment bakoreramo iyo iruzuye ku buryo uvuga uti iratsindagiye ahubwo nta kigenda cyabo cyangwa babakinnyi bafite nabo ntabwo bafite babandi babashyira mu bikorwa ibyo ejo ni Uganda watangiriyeho uyu mutoza Mitra Simbisi Mackenstry warase no kujya muri Afcon na Afcon izubushize si Mitra yagiye ari iyo yose ndakeka nka abantu bavuze yo dressing technique ahaniri bavuze n'uburyo ikora ndahamya nashidikanya ko hari akaboko kabo kiyo groupe mu guseleksiona umutoza nationale ntago nta wundi reganimo anga hasi tura iyo report bazizanira uwo bita izo report iyo bamaze gukora ibyo urabona ureba reba seleksiona iyo dushaka abatoza hano cyangwa directeur technique bigenda gute izo nama ntago umuvandimwe yaziboragamo witwa Jadu ngo nabandi bantu nka batanu yadonde kasta hey nyinshi neza ugasanga ngo nihuriro ngo ry'abantu umunani ngo bahuriye ahantu ngo harimo muri ministeri nawo muri ferwafa is it supposed to be done like that gushaka umutoza cyangwa niyo nzu yihariye cyangwa iyo ofisi yihariye urumva ko uri bugaruke kuri ya point ya mbere uyibajije bana abanyamupira bazwi bashoboye gukora icyo kintu kuri icyo kigira ngo niho bagombye kuba bafite akaboko muri selection kandi ntabwo wagira akaboko muri selection utara